Yes, ntabasuhuje cyane mu byubahiro byanyu, nabasuhuje n'ukuri. Iyi ni Digital Wealth Rwanda, niko channel yitwa. Rero ni channel twigishirizaho cyane cyane ibintu by'ubwenge rwose bifasha abantu kurushaho kugenda biteza imbere, bakorera amafaranga online, umuntu akoresheje ibyo yize, ndetse n'umwanya, ndetse na laptop, ndetse na internet. Ibyo gusa rwose utiri ujya mu bintu byinshi ngo uvuge ngo ni risk ndende, ngo company ntuzahibarizwa oya. Ahangaha ngiye kubabwira noneho kubijyanye n'umwihariko kubijyanye n'umwuga wa forex trading, niwo ngiye kubabwiraho. Ni amakuru abantu benshi rwose nziko batari bazi. Mugerageze mukurikire rero iyi video muyisoze, kubera yuko uri bubyiteho ndabizi ko amaherezo biri bumugirire umumaro. Uri bubyiteho amaherezo biramugirira umumaro. No kuvuga ngo muri iki cyumweru wenda tubaye nk'abareba kubijyanye n'amakuru, gusa ikintu cya mbere nakwishimira nuko ukwezi gushize muri forex trading banyohereje report, umubroker yanyohereje report yuko nitwaye nsanga ukwezi nakurangije ndi muri positive, donc ndi mu nyungu. Donc ukwezi gushize kwa kabiri nitwaye neza mu kazi. Ibyo rero ni byo kwishimira mu by'ukuri, kandi ndabizi ko hari n'abandi barimo kugenda bawuzamo. Ni byiza mbifuriza mwese muri uno mwuga, tuwukore tuwukunze, byanze bikunze umusaruro tugomba kuzagenda tuwubona. Byose bibanzirizwa no kwizera, bigakurikirwa n'umuhate no guhozaho no gukunda aka kazi. Ubwo ndavuga forex trading by'umwihariko. So ubwo rero muri kino cyumweru dufite amakuru, ariko ubwo amakuru ibyo bita fundamental analysis kuri iyo side, no kuvuga ngo afasha abantu badashaka kuyacuruza ubwayo, akongera agafasha abandi bantu bashaka. Donc hari abashaka kuyacuruza, abo ngabo arabafasha, ndetse n'abadashaka kuyacuruza arabafasha. Abadashaka kuyacuruza abafasha no kuvuga ngo iyo wakoze trade zawe runaka bitewe na pair wize, no kuvuga ngo iyo uza amakuru igihe ari bugenda bera, bituma umenya igihe cyiza cyo kuza gusohoka hakiri kare mu isoko kugira ngo ayo makuru ataguteza ikibazo. Ukamenya n'igihe cyiza cyo kuza kwinjira kugira ngo ya makuru ataguteza ikibazo nanone. Noneho rero ku bantu bayacuruza bo, nanjye ndimo, bene abo ngabo bo tuba dukwiye kumenya amakuru ari very sensitive, cyangwa se yazana impinduka zikomeye mu isoko, kugira ngo tuze kumenya igihe cyiza cyo kuyinjiriramo kugira ngo tuyaboneho umusaruro. Kino cyumweru rero kino cyumweru cyo kirihariye, kubera ko no kuvuga ngo ukuyeho uno munsi wo kuwa mbere, uyu munsi wo kuwa mbere, reka twigire imbere turebe ku itariki 5 saa 11 z'umugoroba. Aya makuru n'ay'umumaro cyane ku idolari ryo muri Amerika, tugombe tuzayabyaze umusaruro. ISM Services PMI, aya makuru n'ay'umumaro cyane kuko amuvinga isoko, cyane cyane ku bantu ba trading gold, iyo commodity barabibona yuko change iraba rwose, ugahita ubibona ko habaye impinduka. So ku itariki 6 hari amakuru ku manya Australia, urumva ari very sensitive. Nuvuga ngo bene aya makuru ari afite envelope iri mu ibara ry'umutuku cyane, niyo twibandaho by'umwihariko. Urabona yuko no ku itariki 6, ubwo ni kuwa gatatu, nabwo hari amakuru tugomba kuzacuruzaho, cyangwa se tukazareka kujya mu isoko muri ayo masaha ku bantu bose bazaba barimo gucuruza pairs zirimo amanya Australia by'umwihariko. So no kuvuga rero ku itariki 6 n'ubundi z'ukwa gatatu 2024, mu masaha ya saa 9:15 hari amakuru ku madolari avuga ibijyanye na ADP, non-farm employment change. Aya ngayo it's a dramatic change, numva haba impinduka rwose mu buryo bukomeye. Isoko rikaba ryazamuka cyane mu buryo butunguranye, cyangwa se ryamanuka cyane
bitewe n'amakuru na report isohotse muri uwo mwanya kuri iyo saha ya 9:15 uko izaba imeze. Rero ku bijyanye na GBP amapound by'umwihariko hari ibyo bita annual budget release, ibi nabyo bishobora gutera kwihuta kwa GBP yaba imanuka cyangwa izamuka bitewe n'ukuntu amakuru azasohoka ameze. Hari amanyakanada by'umwihariko 10:45 ahangaha naho rwose kuri aya masaha no kuzareba kuri pair zirimo CAD cyangwa se Canadian dollar, tukareba uburyo tubyitwaramo. 11 za nimugoroba dufite ijambo ry'umuyobozi Fed Chair Powell. No kuvuga rero ahangaha naho no kwitonda. Gusa ikijyanye no gucuruza amakuru icyo naje kubona cyane cyane nk'aya ngaya y'ijambo cyangwa se speech y'umuyobozi ukomeye, nta kuyacuruza ubwayo bisa nk'ibigoranye mu kuntu, kubera ko pay igira gutya ikabira manutse gato ikongera ikazamuka ikongera ikamanuka ikongera. Donc ubwo no kuvuga ngo uko agenda iyo speech uko agenda avuga bitewe n'amagambo asohotse avuze, pay igira gutya ukabonera manutse, yavuga ndi ukabona irongera azamutse gutyo bikaza kurangira mu by'ukuri bene aya makuru atari meza kuyacuruza. Iyo no observation iri person, donc ngiye nabonye aya nandi makuru rero 11 tugomba kuzitaho, yitwa GORTS job openings muri Amerika. Aya ngaya nayo mumaro rwose, ndetse 11:15 hari amakuru ku manyakanada by'umwihariko, ubwo nayo tuzayareba ku itariki 7, ariko ariho kwa tugiye kwerekezaho nibwo ngiye kubereka azazana move irenze noneho. Move ya yindi ivuguti ngo niba isoko ryari rimaze iminsi rizamuka ubwo rigiye gutangira ubumanuke, niba ryari rimaze iminsi riri range bound ubwo rigiye gutangira rihindura icyerekezo bitewe n'ayo makuru azababayeho ukuntu azaba ameze, kuko yo ni rurangiza muraje murabibona. Ni ukuvuga rero kuri 9:15 ubwo tugeze ku itariki 7 z'ukwa gatatu 2024 dufite amakuru ku mayero by'umwihariko avuga ibijyanye na monetary policy statement. Ayo ngayo nayo tuzareba uburyo tuyabyaza umusaruro. Iki cyumweru kigomba kuba positive mu bijyanye n'umusaruro. You have to be very optimistic about this kind of business that we are doing. No kuvuga ngo ku itariki 7 9:45 11, donc aya nandi makuru ku itariki 7. Ariko tugeze rero ku itariki 8 nicyo nababwiraga. Ku itariki 8 hari amakuru rurangiza aya bita non-farm employment change. Aya ngaya ni amakuru azana impinduka zikomeye zirenze kwa kundi payer iva unabibasobanurira ntera nko ku mubare 2 ikagera nko ku mubare 10 cyangwa 15 hejuru yo ngiyo, vice versa. Donc habi change ikomeye cyane. Nuvuga ngo rero i non-farm employment change wenda reka nse nkuyibabwiraho gatoya. Hano baratubwira ngo Bureau of Labor Statistics muri Amerika baratubwira ngo change in the number of employed people during the previous month excluding the farming industry. No kuvuga ngo babareba umubare w'abantu bahawe akazi mu kwezi gushize tuvuyemo, ukuyemo abo mu buhinzi by'umwihariko. Umubare rero w'abantu bahawe akazi muri Amerika iyo ubaye munini kurusha uteganyijwe cyangwa se uwo uri kuri forecast cyangwa se ubateganyije, ibyo biba byiza kuri iyo currency. Nuvuga ngo amakuru nkaya aheruka kuba release cyangwa se aheruka gusohoka ku itariki 2 z'ukwa 2 2024, kandi umubare waje ari mwiza bikomeye cyane. Kuko abantu bahawe akazi mu kwa mbere bageraga mu 353 ibihumbi, kandi barateganyaga 187 by'abantu muri Amerika. Change rero yarabaye kandi mu buryo bukomeye. Ubu rero kuwa gatano w'iki cyumweru turimo mu by'ukuri change nayo tuzayibona, ubwo bizaterwa n'iki kigo imibare kizasohora uko izaba imeze, nibyo bizatubwira
icyerekezo gifashwe kuri peya zose zigaragaramo amadolari uko zizahita zitwara muri uwo mwanya. Ku yahe masaha rero? Ni ukuvuga ngo ayo makuru by'umwihariko azaba saa 9:30 kuwa gatanu. Saa 9:30 kuwa gatanu. Ni iby'agaciro gakomeye kuzayitaho kugira ngo yaba abacuruza amakuru bayabyaza umusaruro, yaba abinjira mu isoko batajya bareba ku bijyanye n'amakuru wenda nako batayacuruza, nabo bamenye igihe cyiza cyo gusohoka mu isoko hakiri kare kugira ngo ayo bari bakoreye imbere uko yaba angana kose bataba bahomba cyangwa se yaburira muri aya makuru azaba baye kuri ayo masaha. Rero icyo nagira ngo mbereke abantu benshi mbona cyabafasha kandi cyagira umumaro, dufite hano icyo bita Fastbull, ariko kuyireba gutya no kumenya kuyikoresha mu by'ukuri ni ibintu bibiri bitandukanye. Ni ukuvuga ngo dore icyo ngira ngo mbereke mbona cyagirira umumaro benshi, ndavuga abakuru no mwuga. Hagati aho ngaho mbere yuko wenda mbikomozaho, ndagira ngo mbwire abantu bashyashya, abo bita bashyashya, ni ukuvuga ngo ni bene wa muntu udasanzwe muri uyu mwuga, bene abo cyane cyane wenda abo bishobokera ko guhura byakunda tukajya duhura bakiga, bene abo ni karibu. Mvuza abashyashya kuko usanzwe abirimo afite ahageze, afite uko yatangiye, uwo rwose abafite aho yigiye nuko yize n'iki byose, usanga guhuza bisa nk'ibibaye ikibazo. Ariko kubera yuko naje gusanga nifitemo impano y'ubwarimu by'umwihariko, ni ukuvuga ngo umuntu iyo dutangiranye ari mushya tukagendana mu bijyanye n'aka kazi, byibura agera ku rugero rw'uko azajya yicara iwe cyangwa ahandi akaba yareba isoko we nk'umuntu, akaryiga, akamenya ahantu heza ho kwinjirira n'ahantu heza ho gusohokera tradinga muri forex. Rwose kuko kwiga twahuye bifite umumaro ukomeye. Twapanga niba ari 3 mu cyumweru ku kindi gutyo kugira ngo agere kuri iyo level. Ndavuga ku bantu bakunda uyu mwuga, kuko impamvu uyu mwuga ari mwiza n'ahantu ushobora, donc niho hantu hasaba expenses nkeya, kandi mu by'ukuri niba ufite wenda nk'amadolari wifuza kuzatangiza make rwose 200, ukajya mu isoko nk'iri ngiri, urumva ko icyo gishoro ukijyanye mu bindi bintu usanzwe uzi bya hano hanze bundi ni gikeya, ariko muri forex ho icyo gishoro gifite umumaro ukomeye cyane, kubera yuko isoko waryize witonze ntabwo wabura byibura ku munsi amadolari yawe 10 ukorera, ukagira ibyo ukemura cyangwa se ibyo ujya guhaha. Undi munsi bikagenda gutyo, undi munsi bikagenda gutyo, byibura tukagira pips twunguka mu cyumweru, kandi ukabona yuko hari umumaro bigize. Tukamakinga show yuko icyumweru kirangiye turi muri positive, ntago iminsi isa hazamo no kuba umuntu yanyuzamo akajya homba, ariko icyo tuharanira nuko icyumweru kirangira turi muri positive side. Ibyo ngibyo nibyo by'agaciro cyane. No kuvuga ngo ubundi uko ngenda nsoma nkurikirana, umutrader mwiza ni umuntu ubu ushobora byibura kunguka hagati ya 30 na 50% ku gishoro cye mu kwezi, buri kwezi, mu buryo buri consistent buri kwezi. Rero babandi byo wango konte yikube kabiri ngo mu munsi umwe ngo mu minsi 3, ntabwo mbizi niba ibyo bintu biri consistent mu gihe kingana gute mu mwaka. Ntabwo ari bene aho ngaho ngiye nta bitangaza nizeza, nta bitangaza numva bihari, ni process, ariko umusaruro ukaboneka, fagitire umuntu akazishyura. Kuko ndi mu bantu babayeho batanduranye rwose mu bijyanye no kwishyurira invoice zose zisabwa muri uno mujyi kugira ngo umuntu abeho kandi yishimiye n'ubuzima. Ubwo rero reka mbasobanurire hano hantu uti bimeze biti. Turabona tabure imbere, ariko se bimeze biti, ibi ni ibiki? Ni ukuvuga ngo uramutse ugiye kuri iyi website Fastbull, noneho ukajya kuri data, hano kuri data, noneho ukaza kuri market trend, ugakanda hano kuri market trend, ugategereza gatoya wihanganyeho gatoya, kuko ubuzima bwo mu isi patience bikenewe. Noneho wamara kugera aha ugakanda hano kuri market trend, noneho ukareba hano kubijyanye na correlation.
correlation. Ndimo ndasobanura ku bijyanye na correlation. Ni ukuvuga ngo ahangaha turimo turareba pair. Ni ukuvuga ngo urugero niba hari pair wize runaka, reba nk'urugero nkaha, wenda reka mvuge kuri side y'aba scalpers, aba scalpers. Ni ukuvuga ngo nk'iyi AUD USD icyerekezo irimo gufata ubu nonaha, reka turebe icyerekezo AUD USD ubu nonaha irimo irafata. AUD USD nyihanganeho gatoya. Ni ukuvuga ngo icyo nagira ngo mbasobanurireho nuko nk'iriya AUD USD icyerekezo ifite iyo pair, umuntu aramutse yayize ari ashaka gucuruzaho, tugiye kureba n'izindi zirimo kugenda mu cyerekezo nk'icyayo, ku buryo uhakoze trades aho handi hatandukanye naho umusaruro waba mwiza. Naho umusaruro waba mwiza. Mu by'ukuri ni ukuvuga ngo reba iyi trend mu minota ku ba scalpers wenda by'umwihariko ari bo mpereyeho. Reba ino trend ukuntu imeze, ngira ngo biragaragara. Byose numva bigaragara, sibye ko na internet irimo kugendaho gato biraje bize neza, ariko iyi trend ndumva irimo kugaragara ahangaha, iyi down trend move. Ni ukuvuga rero nkaha twitegereje kuri AUD USD hari izindi pair zirimo kugenda muri direction nk'iya AUD USD, harimo NZD USD, sibyo? Ku rugero donc izi igenda muri iyo sense, ku rugero rurenga 90% nizo twacuruzaho gusa, rurenga 90%. No kuvuga nk'ingi NZD USD ni 97, NZD USD tugiye kuyireba ubu tuvugana, reka turebe ya AUD USD bibanze, donc turebe chart neza nimara kuza. AUD USD kaba ariyo njyaho. Abitonda ndabizi ko ibi ngibi bari burangire babyumvise neza. No kuvuga ngo mu minota 5 AUD USD nuko imeze, ngira ngo murimo kuyibona, sibyo? Noneho reka tujye no kuri NZD USD turebe. Mwihanganeho gatoya, birimo mwihanganeho gato. Okay, tugiye kureba AUD USD, sibyo? Tugiye kureba AUD USD, not AUD CAD, AUD USD. No kunguko ihagaze, turebeye, reka turebe mu gihe cy'isaha imwe, muri iyo time frame y'isaha imwe bariho turebera. No kunguko move irimo kutwigaragariza, ngira ngo murabibona. Reka turebe noneho no kuri NZD USD, sibyo? Turebe kuri 1 hour turebe ko byifashe.
gusa kubera ko turi kuwa mbere wenda ndimo ndabona uko change nazibonaga mu isaha imwe ishize ntago ubu ngubu birimo guhura, ariko message ngira ngo mbahe kandi iri very clear kandi isobanutse ni iyi ngiyi ikurikira. Ni ukuvuga ngo aho AUD USD niba ari 100% wenda turebye nko mu minota 5 ku muntu w'umuscalper, no vuga ngo igihe cyose wabona indi pair ijya donc igaragaza ko ijya mu cyerekezo cy'ingi ku rugero rurenga 90%, aho hantu niba hangaha wari wakoze buy, naho handi ushobora gukora buy kandi izo pairs bikagendana bikagenda neza. Cyo ngicyo numva gisobanuke ku muntu w'umuscalper. No ku muntu w'umu day trader niba urebeye muri 1 hour n'urugero ukabona nk'iyi AUD USD ku rugero rw'100% gutya, ubonye n'indi birimo kugenda muri direction imwe ku rugero rurenga 90%, icyo gihe aho ngaho ushobora gukora the same order. Niba ari buy wakora buy kuri izo pair zombi zitandukanye kandi bikagenda neza. Ibi ngibi ni ibintu nari nagerageje mu gitondo cya kare mbona birimo biremera. Nuko kuwa mbere ubundi ntabwo isoko riba ririmo kugenda neza, murabizi ko iminsi myiza yo gucuruza ni kuwa kabiri, kuwa gatatu no kuwa gatanu igitondo cyane cyane, usibye ko bidakuraho ko no mu yindi minsi umuntu ashobora kubona ashobora kunyuzamo akabona opportunity, ariko ho bitari kenshi. So icyo ngicyo umuntu uzakigenzura nawe ubwe azakibona mu bantu basanzwe ba tradinga, yaba ari aba scalpers, yaba ari day traders cyangwa se swing traders, position traders bo ni ibindi. Ariko no kuvuga ngo ndebye pair nk'iyi nkabona noneho indiri negatively correlated ku rugero rurenga 90%, ubwo no vuga ngo hano niba mbaye nakoze buy kuri no pair ya AUD USD, nje hano kuri USD card nakora sell bikemera. Nakora sell kandi yo order ikagenda neza. So ibi bintu rero ushobora gukoresha demo account, wenda ntutangira ukoresha ubikora kuri live account, ugakorera kuri demo account ukabireba, kuko nge mu gitondo nabigerageje mbona birimo biremera. Ubwo rero mba nifuriza n'abandi kumenya ko bene nk'ibi bibaho, ugashobora kuba wabona pair ziri negatively or positively correlated ku buryo ushobora gukora izo order zigiye zitandukanye mu isoko kandi bikaza kurangira umusaruro ugenze neza. So nifuriza rero benshi kubona umusaruro mwiza muri iki cyumweru tugiyemo. Ngira ngo amakuru mwayabonye, mukande kuri like na subscribe kugira ngo iyi makuru meza ajye bageraho ku gihe. Subscribe ukandaho kuri subscribe gira gutyo ugakandaho, bituma andi makuru tuzohereza nayo uzayabona ku gihe gutyo. Ugakana no kuri like birafasha na channel ikagenda yigira imbere ikura, kuko hari ndabizi rwose hari abazagenda bakunda uyu mwuga. Ni ikibazo cy'igihe hari n'abandi bamaze kuwutangira kandi ni iby'umumaro n'iby'agaciro. Rero ni website ubwo ndabaha link kugira ngo abashaka kujya bayikoresha umunsi ku wundi muri kano kazi by'umwihariko nabo bajye bayibyaza umusaruro. Turi kumwe cyane ya